Dore isengesho ryiza ryagufasha mu gitondo, ukaza kwirirwa umeze neza kandi Nyagasani akaza kubana nawe. Niba utarakora subscribe, wowe kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu ijambo ry'Imana ritandukanye. Niba umaze kubikora, reka dutangire. Iri jambo riraza kugufasha uyu munsi wose, ibyo uri bukore byose. Niba udashoboye kuryisengera, ndakwinginze uritege amatwi, riraza kubana nawe aho uri bujye hose. Mwami Imana, ndagushimiye ku munsi wongeremo ku buzima bwanjye, ndagushimiye ku munsi iki gitondo wongereye ku mibereho yanjye. Mwami Imana, si uko hari byinshi narushaga abandi, ahubwo ni kubw'imbaraga zawe n'imbabazi zawe. Hari byinshi duhora ducumuramo Mwami, urabizi, turavuga tugacumura, tugatekereza tugacumura, ariko Mwami ibyo ntabwo ubireberaho ngo turimbure, ahubwo ukomeza kutugirira imbabazi n'ubuntu bwawe. Mwami Imana rero, mbyutse uyu munsi ukimpaye umwuka mu mubiri wanjye, mu ntekerezo zanjye, nta kiguzi natanze, ahubwo ni kubw'ubushake bwawe. Mwami Imana rero, nkweretse uyu munsi uze kumbera w'amahirwe kandi uze kumbera uza kuvuga izina ryawe. Ibiza kuntandukanya nawe ndabyamaganye mu izina rya Yesu, uze kunzanira amahirwe ku ruhande rwanjye. Mwami rero, rinda intambwe zose ndi butere uyu munsi, rinda intambwe zose ndi butere ndi kumwe na bagenzi banjye bose, nabo barinde, kuko turabizi ko uturinze nta cyaduhungabanya. Mwami Imana rero, nyongera amahirwe aho ndi bujye hose, yaba ku mashuri, yaba mu rusengero, yaba aho ndi bujye kwaka serivisi, uze kumpa amagambo meza nzi kuhakoresha, aze yose kuba ari ayakubahisha, kandi uze kundinda ijambo ryose ryaza gutuma ncumura mu kwemera kwawe. Mwami Imana rero, nkweretse uyu munsi, nkweretse abababaye, nkweretse abaremerewe, babere ibisubizo Mwami, babere inkingi bakingira, iyi mvura yivuze yo kubagwaho nabo ubabere ibisubizo. Mwami Imana rero, ndakwinginze, reba abababaye ahantu hose bari, mu bitaro, reba abahuye n'impanuka, reba abafite ibibazo birenze n'ibyanjye, ndakwinginze nabo borohereze, niba ufite imiti yabavura abaganga, ndabizi ko ari bo ubakoreramo, uravura ukabaha imiti bakabyitirirwa, ariko ndabizi Mwami ko ari wowe ugira imbabazi kandi ukagira n'ubuntu. Ndakwinginze rero, bana nabo kandi ubarinde. Mwami Imana rero, nkweretse imikorere yanjye uyu munsi, nkweretse imikorere y'abavandimwe banjye, nkweretse imikorere ya buri umwe wese uri hano ku isi, nkweretse abagiye gutangirana urugendo nanjye uyu munsi, uze kubabera uw'agatangaza kandi uze kubabera uw'amahirwe. Mukiza wanjye rero, hari byinshi twirengagiza gutunganya, turakwinginze wongere ujye mu kigega cy'imbabazi zawe, dukoreremo utubabarire, ko turacumura nk'abana b'abantu, ko ntitubasha gukiranuka nk'uko Umwami wacu Yesu Kristo yabidukoreye akarinda adupfira ataracumura. Mwami rero, ongera imbabazi ku ruhande rwacu, ko turacyacumura nk'abantu b'abantu. Mukiza wacu rero, tweretse ubushobozi bwacu, turakwinginze uze gukomeza ubane natwe, uturinde, urinde abacu, urinde buri umwe, urinde igihugu, urinde umutekano, twongerere buri kimwe cyose kibasha kudutsindishiriza uyu munsi. Mukiza wacu rero, tukweretse abafite intego runaka, ubashyigikire utitaye ko natwe ibyo tugukeneyeho, udufashe aho biri ngombwa. Gusa Mwami, tubivuga, turabizi ko ibyo dukeneye tuzi ko ari byiza, gusa wowe umenya ibyo dukeneye tutaranabikubwira, kandi uzi ibizatugirira umumaro kurenza uko twe tubizi. Turakwinginze wongere utube hafi kandi wongere uturengere, uduhitiremo neza nk'uko waduhitiyemo na mbere yose, twongerere ubuzima, twongerere gutsinda, utwongerere amagambo meza gusingiza, utwongerere kugushima Mwami. Aho tuba twagusezeranye kutagushima, jya utubabarira kuko duhora mu makosa nk'abana b'abantu. Ukaba Umukiza wacu rero, buri ntambwe ntera yose nze kuba ndi kumwe nawe, akaboko kawe k'ibumoso kaze kumfata, ak'iburyo kandinde mu byo nza gukora byose. Ngaho rero Mwami, tubigusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, wadupfiriye ku musaraba akaturengera. Amen.